Shuti bavandimwe ndabaramukije mwese mbifuriza amahoro y'Imana kuri uyu munsi w'Imana mbatumira kugira ngo dusangire ijambo ariko mbanje kubifuriza ukwezi k'umunani kumugisha turacyari muri wa mwaka wacu wo kugendererwa n'Uwiteka ntacyahindutse Uwiteka ari ku ngoma sifa kwake Mungu nicyo gituma ijambo Imana yashize ku mutima wanjye uyu munsi ni ijambo rivuga ngo Yesu umukozi w'umuhanga yakugendereye arifuza kuko umuha umwanya sifa kwake Mungu dusomye mu ijambo ry'Imana hari abantu benshi Yesu yagendereye hari abo yagendereye bamutumiye kubwo ibibazo bafite cyangwa kwifuza kuko ashika mu ngo zabo hari n'abandi yagendereye batamutumiye ariko kuko ari Imana ibera hose icyarimwe kandi akabona hose akagenda agiye kubakura mu makuru kuko tukumwa Satani ntiyigeze ahagarika umurimo wiwe ni ukwica kwiba no kwanga cyazanye Yesu yaje gukiza icyari cyazimiye sifa kwake Mungu gikana i Galilaya baramutumiye muri bwa bukwe ibibazo bibaye arabikemura Ibetaniya baramutumiye nubwo yageze yatinze ariko yitabye ubutumire ashitse abakemurira ikibazo cingutu abantu bose babonaga ko bidashoboka abo nabari bamutumiye ariko ijambo tugiye kuganira uyu munsi turaganira ku bandi bantu batamutumiye ariko ibyo bari barimo ingorane bari barimo zerekana kuko muzazanye Yesu nabyo byari birimo sifa kwake Mungu rero ndagutumiye ahuraho umenye neza kuko Yesu araje mu ijambo aje yizingazingiye mu ijambo kugira ngo umuhe umwanya muganire kandi nimwaganira nta gusiga uko yagusanga niyagusanga mu marira aragusigira indirimbo niyagusanga uzazaniwe umucyo urakumurikira niyasanga imbere yawe hari ibibazo inzira kuko niwe nzira niwe kuri niwe bugingo aravaho ngaha kunejeje karibu rero tuganire mu ijambo ry'Imana ndifuza ko dusoma ijambo hano mu butumwa bwiza bwa Yohana tugiye guhagararaho tuganira igice cya gatanu umurongo wa 17 iryo jambo riravuga ngo ariko arabasubiza ati data arakora kugeza n'ubu nanje ndakora twongere dusome muri ubwo butumwa bwiza bwa Yohana nyine ku gice cya kane umurongo wa 26 Yesu aramubwira ati nije tuvugane. Amen. Aho ku gice cya kane tuhasanga inkuru y'umusamariyakazi, umugore w'umusamariyakazi. Uwo ni umugore ijambo rya mbere Samariya. Bari abantu banenwe n'Abayuda. Kuko Abasamariya bari barivanze n'abanyamahanga bituma Abayuda babanena kandi isezerano rya kera ngo byari byemewe kuko Imana yari yarababujije kwivanga n'abanyamahanga ariko Yesu ngo aze aza kubw'amahanga yose n'abarya banenwe baruhiga barya batawe inyuma batari bafite Imana rurema batari bafite amasezerano Yesu aza nabo aje kubinjiza mu busho kugira ngo umwungera bumwe ushowe bumwe sifa kwake Mungu uyu munsi rero Yesu turamubona yiyumvisemo guca i Samariya. Aci Samariya ahageze Bibiliya iravuga ngo yicara ku iriba. Yicara ku iriba arushe. Haza uwo mugore w'umusamariyakazi. Umugore mu muhana ungana gutyo warugiye kuvoma wenyine birasa nkaho nubwo bari banenwe n'Abayuda. Ariko kubera ubuzima bwiwe nibyo yarabayemo birasa naho n'abasamariya nubwo bari banenwa ariko nabo bari basana bamunenwa urazi kunenwa n'abanenwa Yesu yifuza gutangirira aho ngaho baza baca umugani mu kinyarwanda ngo nyiri mupfu niwe uzufata hanuka ndashaka kukubwira kuko Yesu ari we nyiri bapfu kuko niwe uzubazuba aragenda ahura n'uwo musamariyakazi atangira kumuganiriza mu biganiro baganiriye nubwo yari muri ubwo buzima busa n'ubugoyi ukomeje gusoma icyo gice cya kane uwo musamariyakazi yaravuze ngo tuzi kuko Mesiya azoza kandi uwo ni uzatubwira ibyo twakoze byose
Yesu amubwira rino jambo dusomye aramubwira ngo ni jewe muhaye muvugana sifa kwake Mungu. Iryo jambo riragenda ryivugiza mu mutima w'uyu musamariya kazi. Icyo nkubwira wibuke kuko uwo musamariya kazi si wari watumiye Yesu, ariko Yesu yari yitumiye kugira ngo amuhindurire amateka. Sifa kwake Mungu. Uyu musamariya kazi yumvise icyo Yesu yamubwiye gikoze ku mutima wiwe. Ijambo ry'Imana yatubwira ngo yasize ikibindi kiwaho ngaho arazamukaza mu muhana kubwira abantu kuko yahuye n'uwamubwiye ibyo yakoze byose. Haruguru mu biganiro byiwe na Yesu hariho amajambo makuru Yesu yagiye amubwiye yerekana neza kuko nubwo bari basa n'abanenwe ariko we yiteguye kubanenuka kugira ngo abahindure. Sifa kwake Mungu. Yesu twebwe ntiyatunenutse twebwe abanyabyaha kugira ngo ahinduke umunyabyaha nkatwe. Oya da, Bibiliya iravuga ngo yahindutse icyaha kugira ngo twebwe duhinduke gukiranuka kw'Imana. Yaje kubidukuramo aratunenuka. Uyu musamariya kazi abaranenuswe yumva kuko nawe afite ikibanza nubwo yari umuntu w'inyuma. Sifa kwake Mungu. Nicyo gituma ijambo ry'Imana hariya muri Petero wa kabiri rivuga ngo Imana ntizitinze isezerano ryayo nk'uko benshi babivuga kandi babyiyumvira, ariko ngo izitwihanganira twese kugira ngo dushike ku kwihana. Haleluya. Uyu musamariya kazi hariho ijambo yamubwiye yaravuze ngo nzi yuko Mesiya azoza kandi ari uzatubwira ibyo twakoze byose. Yesu aramubwira uwo mwanya ngo ni jewe muhaye muvugana. Icyanejeje muri iyi nkuru mbaye nisoma ni uko uyu musamariya kazi yahaye Yesu umwanya. Nubwo wenda yari afite ibyo yasize byamwihutishaga, ariko ikiganiro kiwe na Yesu yagihaye umwanya bituma ikibazo kiwe cy'ingutu atokemuriwe n'umuntu n'umwe agikemurirwa na Yesu Kristo. Sifa kwa Yesu Masiya. Sinzi ibyo uhaye icya mu buzima bwawe. Ndashaka kukubwira neza bishoboke kuko baramutumiye cyangwa iyo bayitumiye yaje muri iri jambo kugira ngo ashobore kugukemurira iki kibazo. Uyu musamariya kazi yari afite ikibazo cyo mu buryo bw'umwuka, kuko Bibiliya iravuga ngo yari asigaye ahindagura abagabo nk'uwayo uhindagura imyenda. None afite uyu nguyu, ejo afite uriya, ejo bundi afite uriya, ariko Yesu aramwitegereza abona ubwo buzima bumeze nk'agati kari mu ruzi. Yesu aza kumuha stabilite, aza kumuha musimamo kamili kugira ngo ubuzima bwiwe bwari busa nk'aho bwononwe n'umwanzi buhabwe intego nziza abeho ubuzima bunezeza Imana. Ninde wamwumvishije uwo mugore mu gisagara cy'i Samariya? Ninde yobwiye akamwumva bitewe n'ubuhamya bwe? Ariko kuko yari yahuye na Yesu yaraje ngo ashike aravuga ati nimuze murebe. Nta majambo menshi yavuze, kuko yari yahuye na Yesu Kristo igisagara cyose kiramwitaba barirukanka basanga Yesu kuri bo. Ushishikaye gusoma hepfo aravuga ngo hizera n'abandi benshi, ngo kandi baravuga ngo ntitwijejwe gusa n'amajambo y'uyu mugore, ariko twijejwe kuko natwe ubwacu twamwiyumviye. Twiyumviye Yesu Kristo Umwami. Sifa kwa Yesu Masiya. Nshatse kukubwira kuko Yesu Kristo umukozi w'umuhanga yakugendereye. Icyo ashaka ni uko umuha umwanya iwe akiza imitima agakiza n'imibiri. Uwo mugore agiye kubivuga mu gisagara ataragaruka, abigishwa barashitse bazanye ibyo kurya baramubwira ngo naza afungure. Yesu agirana nabo ikiganiro cy'ingirakamaro arababwira ngo mfite ibyo kurya mutazi, ngo kandi ibyo kurya byanje ni ugukora ibyo uwantumye ashaka. Nicyo gituma nakubwiye ngo Yesu ni umukozi w'umuhanga kandi yakugendereye. Icyo ashaka ni uko umuha umwanya mukaganira, kuko ibiganiro byiwe birarema, ibiganiro byiwe birakiza, ibiganiro byiwe byeyura umwijima bikazana umucyo, ibiganiro byiwe bizana inzira ku bazazaniwe. Sifa kwa Yesu Masiya. Aravuga ngo ibyo kujya byanje ni ugukora ibyo wandumye ashaka no kuzosozera umurimo we. Wibuke kuko aho Yesu yari yicaye niwe wenyine wari witumiye, ntabwo ari uwo musamariya kazi wamutumiye, sabi Samariya bamutumiye, kuko abayuda no kuhaca ntibahacaga barabanenaga. Ariko Yesu Kristo kuko yaje gushaka no gukiza icyazimi ahacya kugira ngo abagirire umumaro,
uyu munsi wa none sinzi ibyo uhacamo urashobora kuba wihebuye uvuze ngo nta unyitayeho nta uzi byanje ariko Yesu Kristo yabibonye yitumiye kandi mba nanone waramutumiye twavuze kuko nabamutumiye nawe yarabagendereye hari abamutumiye barwaje arabakiriza hari abamutumiye bapfushije arabazurira babo hari abamutumiye bafite ibibazo ababera igisubizo hari n'abamutumiye mu minsi mikuru ngo babigire mu bibazo Yesu arabibakemurira Imana ishimwe cyane mwene data ndagukangurira kumutumira kuko Yesu Kristo ni umukozi w'umuhanga kandi yifuza gusa kuko umuhumwanya kuko ijambo ryiwe rirakiza kandi rirabohora sifa kwa Yesu Masiya tugiye kuri iki gice cya gatanu tuhasanze uwundi nawe uyu nguyu ngo ni umurwayi wari ugize imyaka 38 arwaye ntabwo yari imyaka y'amavuka ariko yari imyaka y'uburwayi gusa kandi aho yarwariye yararwariye ahantu abandi bakiriraga bibiri iravuga ngo hari ku kidengeri cyitwa Betesita aho handu ngo mugihe amazi yabimburukaga cyangwa amazi yadudubizaga nico gihe ngo umuntu wa mbere washaga muri ayo mazi yarakiraga ngo indwara iyariyo yose uyu nawe yaragize iyo myaka ariko igihe cyose yabigeragezaga baramutangaga kandi bibiri iravuga ngo Yesu ahageze urumva Yesu yitumiye ntabwo ari uwo muntu wamutumiye Yesu ahageze ngo aramwitegereza ngo amenya yuko agize iminsi myinshi ari mu Rwanda ngo aramubaza ngo ese urashaka gukira amubwira izo yaramenyereye aravuga ati nta muntu mfite baza bantanga iyo amazi yihindurije abandi barantanga nta muntu mfite rero Yesu aramubwira ngo ikorere uburiri bwawe utahe imbaraga zimumanukamwo muri uwo mwanya kuko Yesu ari umukozi w'umuhanga wa muntu arabyuka yikorera uburiri bw'iwe arataha kandi ngo wari umunsi w'isabato ahura n'abantu batese uvuye hehe ababwira amakuru ababwira uko byagenze ninde wagukijije ati simuze ariko yambwiye gusa ngo nikorere uburiri bwanje ndahe mugihe ariko nsomeye inkuru nanejejwe n'ijambo rimwe ngo nyuma y'iminsi myinshi Yesu ngo ahura nawe mu rusengero Imana ishimwe kuko yamukijije ndiyava mu rusengero ngo ahurira nawe mu rusengero nubwo atarazi uwo mukijije uwo ari we Yesu ngo aramwibwira amubwira kuko ari we wamukijije ariko amubwira ijambo rikomeye cyane ryerekana kuko ikibazo yari afite ntabwo bwari umurwayi bw'umubiri gusa ariko bwakoraga no ku mutima aramubwira ngo genda ngo ntukongere gukora ishaka kandi ngo kugira ngo ntukabwirweho n'ishano riruta ibyari byarakubaye ukomeje hepfo gusoma ni harya twasomye kuko abafarisayo icyo gihe bamugishije impaka nyinshi cyane Yesu aza kuvuga ijambo aravuga ngo data arakora ngo naje ndakora kugeza n'ubu tuzi ko Imana imaze kurema ku munsi wa karindwi yararuhutse niko bibiri ivuga ariko Yesu yaje kubyerekana kuko kugeza n'uyu munsi data agikora turi mu kwezi k'umunani kandi icyo gitigira umunani gisobanurwa ngo intango nshasha cyangwa gutangura gusha ndasenga Imana ngo muri uku kwezi k'umunani Imana igukorere bishasha sifa kwa Yesu Masiya uyu mwaka twavuze ngo twawise umwaka wo kugendererwa n'Imana uhereye mu kwezi kwa mbere ukagenda ureba ukuntu amezi yagiye ameze n'ibihe isi yose yaciyemo by'ukuri abantu benshi bafite ubuhamya kuko babonye Imana ndashaka kukubwira ngo nimba nta nacyo wabonye muri aya mezi yose ugihaye wibaza ati se Mana yanjye uri hehe uku kwezi hariho umukozi w'umuhanga wakugendereye izina ryiwe ni Yesu Kristo kandi niwe uzuhindura amateka uyu mugabo wari ugize imyaka 38 yikorera uburiri bwiwe amateka yiwe barahindutse kuko yahuye n'umukozi w'umuhanga kandi uwo mukozi w'umuhanga Bibiliya iravuga mu Baheburayo 13:8 ngo uko yararejwe uko yarari uwo munsi kuri icyo kidengeri cy'i Betesayida n'uyu munsi niko ari iwawe mu rugo wewe wafashe umwanya wo kumva iri jambo ndasenga Imana kugira ngo ikikubangamiye icyo ari cyo cyose ikikudindije icyo ari cyo cyose
icyatumye usa n'uwakwamiye ahantu uyu munsi wa none uyu mukozi w'umuhanga umuhindukirire sifa kwa Yesu Masiya aragutangaza yiteguye kugutangaza Imana ihabwa icyubahiro Yesu ngo aramubwira ngo usuka nasenga Imana ngo ijwi rya Yesu Kristo rize rivugane nawe kuko wamuhaye umwanya icyo umuntu ahaye umwanya nicyo azatumbira kandi nicyo kiza kimuganiriza sinzi ibyo waragize ibyo ugize nk'iminsi uwo umwanya wumviriza kandi ikintu wumviriza wahaye umwanya uzusanga aricyo gifata ibyiyumviro byawe kigafata umutima n'ibitekerezo byawe cyarwa kikagutegeka kikakwerekeza iyo gishaka Yesu Kristo ni wamuha umwanya nkuko ari umukozi w'umuhanga nakubwiye ngo akiza imitima kandi akizana imibiri Imana iha umugisha uwo muntu wari urwaye imyaka 38 kuko Yesu ahagaze iruhande rw'iwe ntiyamubwiye ngo uje kunshinyagurira nubwo yari agize iyo myaka Yesu yaramubajije ngo surashaka gukira agerageza gusobanura kuko uwo mwanya icyo kidenge ntabwo cyari kihindurije Yesu aramubwira ngo ikorere uburiri bwawe utahe iryo jambo rizana imbaraga n'igisubizo cyose yari akeneye iyo myaka yose ndasenga Imana ngo tugerageze gucira Imana inzira bibiri iravuga ngo inzira zayo ni ibihumbi mu ijambo ryayo hariho inzira ibihumbi ufatira Imana ku ijambo nayo yiteguye kugutangaza ni umukozi w'umuhanga yaje nimba wamutumiye yaje nimba utamutumiye kuko aba ngaba tuvuze bombi nta wari wamutumiye uyu mugore w'umusamariya kazi ntiyari yamutumiye ariko yamuhaye umwanya uyu wari urwaye kidengeri cy'i Betesayida ntiyari yamutumiye ariko yamuhaye umwanya kumwumviriza birashoboka kuko nawe ukristo kuri telefone yawe cyangwa kuri computer yawe ugahura n'ubu butumwa ndashaka kukubwira nimba watumiwe cyangwa utatumiwe iri jambo ni ryawe Yesu Kristo ni umukozi w'umuhanga umuha umwanya gusa kugira ngo muganire sifa kwa Yesu Masiya arakora no kuki utamubwiye arakora no kuki utatekereje hariho ijambo ryanejeje hariya ku gice cya kane bahaye baganira na wa mugore w'umusamariya kazi yaramubwiye ngo genda uzane umugabo wawe mbahe kuri ayo mazi y'ubugingo aravuga ngo nta mugabo mfite Yesu aravuga ngo uvuze ukuri byantangaje sifa kwake Mungu kandi yaravuze ukuri kuko abo yari afite bose n'abo yibaga n'abo yahindaguraga bituma bagera ku cyo Yesu yashaka kugera ko amukora ku mutima ubuzima bwe burahinduka sifa kwa Yesu Masiya ndibuka n'umugabo witwa Zakayo nawe ntiyari yatumiye Yesu yari afite inyota gusa yo kumureba yari yuriye igiti mu bantu benshi ariko Yesu agenda akurikirana iyo nyota ntiyamubwira ngo reka dukubitire iwawe aravuga ngo ndarari iwawe mu rugo kuko Zakayo nawe yamuhaye umwanya baraganira nubwo yari hejuru y'igiti sifa kwa Yesu Masiya ngo ashike mu rugo iwiwe ibintu birahinduka ndashaka kukubwira kuko n'uyu munsi Yesu Kristo uko yari ari niko ari ntiyigeze ahinduka ni umukozi w'umuhanga akeneye gusa kuko wamuha umwanya muha umwanya gukize muha umwanya kubohore muha umwanya muganire muha umwanya yiganzira ubuzima bwawe n'abawe n'ibyawe sifa kwa Yesu Masiya hariho umurongo wakoze ku mutima wanje cyane mu mwanya nariko mbimbura kuri aya majambo hano mu buhanuzi bwa Yesaya igice cya 49 umurongo wa 25 munyemerere nkusome dutanguriye ku murongo wa 24 haravuga ngo mbese abakomeye banyagwa iminyago cyangwa bajanwa ari imbohe bazira ukuri bararekurwa umva kuri 25 ariko Uwiteka aravuga ati abajanwa ari imbohe n'abakomeye nabo bazakurwayo ngo kandi iminyago y'abanyamwaga izarekurwa kuko ari nje uzakurwanira n'ukurwanya ngo kandi nzakiza abana bawe sifa kwa Yesu Masiya hariho ibintu ducamwe mu buzima ukazurebuka ukabona wewe ntacyo wishoboreye sifa kwa Yesu Masiya birashobora kukubaho cyangwa bikaba ku bana bawe ukazubona n'abantu baboshwe abantu ubwawe utogerageza kwibohorera rino jambo ryavuzwe ngo ese imbohe zijanwa n'abantu bakomeye b'abanyamwaka ngo ese izo mbohe zoba zigikuwe mu maboko yawe Uwiteka aravuze ngo nabo batwawe ari imbohe n'abanyamwaka Imana iravuze ngo nizabikurirayo ngo kandi zagukiriza abana sinzi uhaye usengera nimba ari umugabo wawe nimba ari umugore wawe nimba ari umwana wawe reka iri sezerano ribi ryawe
mirongo ine n'icyenda umurongo wa makumyabiri na kane na makumyabiri na gatanu Imana iravuze ngo n'izo mbohe nazo izazikura muri ayo maboko y'abanyamwaga kuko uzo wamuhaye umwanya wowe mutungira urutoki gusa mwereke mubwira uko bimeze ni umukozi w'umuhanga sifa kwake Mungu yiteguye gusa kuko umuha umwanya ukamuganirira nibutse umuhanuzi Elisa ageze i Yeriko ni ku gice cya kabiri mu bami ba kabiri ageze i Yeriko bari yicaranye n'abantu b'i Yeriko baramuganirira baramubwira ati iki gisagara cyacu ni cyiza kimeze neza ariko nta mugore uza uzara umwana muzima nta giti cyera imbuto nzima kuko bari baganiriye bakamubwira ibyabo niho Imana yamuhesipiye imuha inyishu amazi y'i Yeriko arahumanuka ngo kugeza n'ubu abantu batangira kubuza egera Yesu Kristo kuko yabwiye uwo musamariya akaza aramubwira ngo ni wansaba ngo ndaguha amazi y'ubugingo Yesu niwe mazi y'ubugingo amazi akiza amazi abohora amazi atanga amahoro hatari amazi azana umunezero mu miryango amazi y'ubugingo reka tumuhe umwanya hagati mu bihinda mu isi hagati mu bivugwa mu isi mu byahawe umwanya biganirwa hirya no hino reka twebwe tumuhe umwanya kuko n'umugabo w'igitangaza sifa kwa Yesu Masiya kundi ijambo riri hano muri Yohana ni igice cya mbere umurongo wa gatanu biravuga ngo uwo muco yaje mu mwijima ngo ari ku mwijima ntabwo wawunesheje kuko Yesu yumuhaye ikibanza nubwo umwijima wo umaze kuba icuraburindi ibi n'ibi naba baboshe Yesu yahageze sifa kwake Mungu zose arabitunganya kuko ni umukozi w'umuhanga muha umwanya gusa nawe wirebere mu gusozera izi nyigisho reka nkwibutse Paulo na Sila bari baboshe hariho n'izindi mbohe baravuga batese tugire gute reka tumuha umwanya bamuha umwanya baramushima bamuha ikibanza icyo yakoze yaraje imiryango irakinguka ibyari baboshe birarekura kuko bari bamuhaye umwanya muha umwanya mu kumushima muha umwanya mu kumusenga muha umwanya mu kumuririmbira muha umwanya mu muryango wawe muha umwanya mu kazi kawe ni umukozi w'umuhanga ibyo udashoboye azabigushoborera yitwa Yesu Kristo yitwa umukiza niwe Alpha kandi niwe Omega Imana yo mu ijuru iguha umugisha mwene data wakoze kutwumviriza rero Yesu Kristo umuha umwanya nawe yiteguye kugutangaza reka dusozere dusenga tubasabira umugisha w'Imana mwebwe abashoboye kubana natwe muri iri jambo datugira neza imiryango yose yo mu isi yitirirwa kandi uri Imana izibera hose icyarimwe wa Serusinayini wa mugore ntiyari yagutumiye nubwo yari yafushije umwana we w'ikinege ariko ngo uhagere umukemurira icyo kibazo hariho ibibazo by'ingutu hirya no hino mu miryango mu bantu batandukanye abafite ibyo basengeye imyaka abagutumiye mwami n'abatagutumiye uyu munsi wa none kubwira ijambo ryawe mwami riherekeze mu mbaraga zawe kugira ngo rikurikirwe n'ibitangaza n'utwumiza muri iyi miryango yose mwami bafashe umwanya bategerera ijambo data hiburuka amashimwe n'ibitangaza yuko wabakoreye bikomeye kandi wabagendereye icyubahiro cyose kibi cyawe none n'ibihe bitazoshira mu izina rya Yesu Kristo Umucunguzi amen.